Umuntu akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hariho igisiga kinini kikitwa Saruhara rwa Nkomokomo. Abantu bari barakigise Ndahiro. Cyagiraga amaboko cyane, kikabuza umwami guturwa. Cyabonaga abafite amaturo kikabica, ibintu byabo kikabirya. Umwami agira umujinya, agiteza ingabo ngo zizakice. Ingabo zirahaguruka zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo. Saruhara imanuka hejuru izica zose. Umwami arongera ayiteza ingabo, Saruhara nazo irazitsemba, ntihasigara n'umwe wo kubara inkuru. Amayira arasiba, ntihagira usubira kugera ibwami. Bose batinyaga Saruhara. Bukeye Ngarama abwira umwami ati: "Ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ishwi n'ibisiga." Umwami aramusubiza ati: "Kirara murabeshya, ntiwakica Saruhara. Nayiteje ingabo nyinshi irazinesha zose, imbuza guturwa, none inzira zabaye ibisiga. None Ngarama w'imbeshya, ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo, umwami w'ishwi n'ibisiga. Kuri uwo mugabo ariko rero, ubugabo ntiburusha abandi bose. Saruhara yishe n'intwari nyinshi." Ngarama abwira umwami ati: "Niwica Saruhara uzangorera iki?" Umwami aramusubiza ati: "Niwica Saruhara nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye." Ngarama acurisha ubuhiri bw'icyuma, kandi abwira umwami ati: "Mbagire inka." Umwami arayibagisha. Ngarama yenda uruhu, yenda n'amaraso. Uruhu araruzingazinga, amaraso ayisiga umubiri wose. Ajya aho Saruhara icira ibintu, arambara hasi mu nzira, akinjika itako n'impiri ye mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iravuga iti: "Uyu mupfapfura agapfana agahiri n'agahinda, sindamurya." Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi bizana n'umwami wabyo Saruhara, biraterana, birora aho Ngarama agaramye, biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti: "Naheruka kubamo akagabo, none jya kuyamuha." Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwangu iti: "Uriya mupfapfa nyagahiri n'agahinda simbashije kumurya, burya no kwigerezaho." Saruhara ibwira ingurusu iti: "Jya kurya uriya mupfu." Ingurusu iragenda, isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishyira ubwoba, igaruka vuba iti: "Uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none sinjya kumurya kandi yarapfanye agahiri n'agahinda." Ibisiga byinshi bimugeraho, ariko byanga gushira amakenga. Saruhara nayo yari ifite akuba, ariko irikomeza, yanga guhara ishema n'igitinyiro. Niko kubwira ibindi bisiga iti: "Murasara, uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye, namuriye mu mutara w'indoba, namuriye iminyabugo, namuriye ibiryasazi, namuriye iminyabugo, kandi muramurya iminsi yose. None ndabagaye mwese, ntimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara badoga mu muntu, ndetse ndabatsemba mwese." Ibisiga birasubiza biti: "Nyagasani, utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntawashobora kumurya." Saruhara iti: "Muri iyi mbwa yewe wongeye kurya uriya mupfu, kuko nta cyatuma ntamurye." Iramanuka itanda amahwa imbere ya Ngarama, icishaho kumudoda mu jisho. Ngarama yikoza ubuhiri mu mashaza. Saruhara yumva irashize, ariko ipfa kwihangana. Ngarama nayo yungamo. Saruhara igondeka ibaba, ishaka kumuturuka hepfo. Ngarama aribirindura, ayikubita ubuhiri ku kinwa, kirakinagara. Saruhara irisimbuza, iza kumukubita urwara. Ngarama ayikonja amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoka muri cya gihu, abaka umuheto we, ayikubita umwambi mu ibaba, urayahuranya. Aritaza, ayikubita yivuza amayiri cyane, arayica. Ibisiga byose birahunga. Amaze kuyica, atuma ibwami ngo baze kuyiheka. Baraza barayitwara, bayereka umwami. Bose batangarira ubugabo bwa Ngarama. Umwami aramugorera cyane, amugabira n'inka nyinshi. Ngarama aratunga.